Igitondo cyiza kuri mwe mwese mutwumva amasaha ya mu gitondo, igicamunsi cyiza kuri wo rwose twumva amasaha nyuma ya saa sita, umugoroba mwiza kuri wo twumva amasaha y'umugoroba, biraza guterwa na utwumva uherereye nuko ingengabihe yaho ihagaze. Twe iwacu rero turi mu masaha mu gitondo, turi mu gitondo cyo ku munsi wo ku wa gatanu, turi tariki rero 12/12 ni 16 pluto niba ntibeshye, ni turi tariki 16 z'ukwezi kwa cyenda, turi mu mwaka wa 2024, tukaba rero tugarutse n'ubundi nk'ibisanzwe kugira ngo twibane mu makuru agezweho, akaba rero ari amakuru ibikomeje kubera hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni nayo makuru tugiye kugarukaho, ndetse tukaza gusimbukira no mu bindi bihugu bijye bitandukanye, ubwo birumvikana na makuru yo muri aka karere k'ibiyaga bigari tugiye kugenda tugarukaho muri rusange. Nyemera rero by'umwihariko mbabwire ko turi buze kwibanda hano muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu ntambara rero ikomeye cyane ikomeje guhanganisha M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo, tutibagiwe n'abambari bacu. Imirwano rero ikomeye cyane ikaba ku munsi w'ejo yarabereye ahantu bita mu by'ukuri za Bweremana. Iyi mirwano ikaba yasize iguyemo bamwe mu basirikare bakomeye cyane ba FARDC, ibiro byanatumye mu by'ukuri hano igoma igikuba cyacitse, cyangwa se hano muri Kivu y'Amajyaruguru igikuba kikaba cyacitse, aho rwose ubona ko abasirikare ba FARDC basa naho rwose bakubiswe cyangwa se bahuye n'agahinda gakomeye cyane kadashyira hano muri Kivu y'Amajyaruguru. Waramutse neza sina makosa makuru yawe? Makuru ni meza. Hanyuma ko mbona rwose kayimeze ukuntu bimeze bite? Ya ibintu byo bimeze neza rwose, bwakiye neza makuru ni menshi ara muri Kongo, ubonako rwose ibintu bikomeje kugenda bifata isura ku ruhande rwose rwa hariya mu burasirazuba bwa Kongo, ubonako ibintu bikomeje kugenda biri gufata indi sura. Nta gutinzamo reka twinjire ku mirwano yabaye ku munsi w'ejo. Iyi mirwano ikaba yasize iguyemo abasirikare batari bake, dore ko bari kutubwira ko imibare iri kutubwira ko ngo abasirikare bagera muri 30 na bose bahaguye ku munsi w'ejo, hakaba harimo ndetse n'abasirikare bafite amapeti akomeye. Ni imirwano yabaye ku munsi w'ejo ibera ahantu bita Zandumba, indi rero ikaba yarabereye za Bweremana, gusa akaba ari imirwano yari ibanzemo ikintu cyitwa sharing zikomeye cyane. Uwitwa Colonel Papi ku ikubitiro ku munsi w'ejo niwe twabashe kumenya mu bakare ko bitagenze neza hariya muri ziriya misozi ya Zandumba. Yes, twabashije kumenya yuko rwose abo bita Lieutenant Colonel Papi ndetse n'abandi basirikare bari bagiye bari ku mirongo y'urugamba babashije kuba batakariza ubuzima muri iyi mirwano. Ariko Bweremana naho rwose dukomeje kubona ko hapfiriye ngo abasirikare bakuru, basirikare bakuru bari basa n'aho bayoboye urugamba rwose hano muri Bweremana, nabo basa nk'aho urugamba rutabashije kubahira, dore ko amakora tugeraho ko rwose muri 30 babashije kuba baraswa harimo abakuru bari bayoboye urugamba, bigatuma FARDC ikomeza kugenda itakaza abasirikare ku mirongo y'urugamba, bitewe n'uko urugamba uburyo bakomeje kugenda barutegura rukomeje kugenda bisa nk'aho bibatenguha, uburyo bakomeje kugenda babyiteguramo ntabwo ariko biba byagenda. Ni nyuma y'uko rero ejo masaha y'ejo rwose navuga ko hano muri Bweremana habereye imirwano ikomeye cyane, nyuma y'uko FARDC ndetse n'abambari bayo bari bagize gutya rwose, bavuga yuko bagiye kongera kuba bagerageza kwataka M23. Ni muri bwa buryo bwo kugira ute bwo kubohoza uyu muhanda ukomeje kugenda uba akasamutwe. Ndabona hano hari umutaramu wanjye usanzwe adukurikira, harimo arambwira ateje ati urebe neza uwo murete na koloneli waguye hariya, ati birashoboka kuba ari uwitwa Enyi Kasongo Papi, urumva ko yose ni amazina amwe, birashoboka cyane kuba ari we. Gusa ariko twe ku mazina twahawe na drone zacu urumva baduhaye izina rimwe rya Papi, birashoboka kuba Enyi Kasongo Papi nawe wenda bishoboka cyane kuba yaba ari we wahaguye. Gusa iyi mirwano ngo ikaba ari imirwano ikomeye cyane, na bonye n'amafoto yatangiye kujya hanze amwe n'amwe. Abaza rero ku munsi w'ejo bahatikiriye cyane uyu muhanda birasana rwose uza, mbese muri make uyu muhanda ushobora kuzandikwa mu mateka. Ndavuga umuhanda Sake Minova, kuko urebye abantu abasirikare ba FARDC bamaze kugwa muri uyu muhanda,
abarundi bamaze kugwa muri uyu muhanda ugashiraho rwose n'izingabo zo za twavuga ngo nizo mu mutwe wa Sadeke zimaze kugwa muri uyu muhanda uyu muhanda ushobora kuzavugwa mu mateka ushobora kuzandikwa mu mateka kuba ari umuhanda wariye benshi hano mu byukuri muri uru rugamba ruri kuba hano muri Repubulika Demokarasi ya Kongo. Yes, uyu muhanda fighter ni umuhanda ufite icyo uvuze cyane ku centre ya Sake ndetse n'umujyi wa Goma kukura abona yuko kuva uyu muhanda rucuro navuga bunagana uza muri Goma wafungwa ukabona urujya n'uruza mbese ntabwo ntambikoranire irimo hagati y'abantu bari rucuro na Goma imikoranire iri ku rwego rwo hejuru ukabona n'abajya no kwitanga mbese nta gukora cyane muri uyu muhanda ukabona umuhanda Sake Gicanga nta gukora cyane ukabona Sake Masisi ubwo ndavuga na za Rubaya uramuhanda na ugiyeyo nta mikoranire myinshi cyane irimo basigaye bakoresha umuhanda Sake Minova ubwo ndavuga ku ruhande rwa Goma urumva rero iyi Sake Minova nayo kuba yarafunzwe hari icyo byari bivuze cyane ku mujyi wa Goma kuko inzira z'ubutaka zose zari zisa nkaho zinjiye mu mujyi wa Goma zahise zifunga kurya inzira yasigaye yari y'amazi ndetse n'ikirere aribyo byagize impact ku mujyi wa Goma duhora twumva mu inzara tukumvamo n'ibindi bikomeje kugenda bitaba byiza bitewe nuko iyi mihanda yose kuba yarafunzwe ni cya kintu tuvuga kiri strategique M23 yakoze mu buryo bwo gushaka gufungira amazi n'umuriro efordese ndetse n'abambari bayo kuba bakwinjira muri abiriya bice bakoresheje ubutaka urugero ubu ngubu nta musirikare wa efordese wagera muri eno za M23 akoresheje imodoka imihanda yarazifunzwe iki kintu cyafashije M23 mu buryo bumwe cyangwa ubundi ntabwo tucyumva batatse ngo bagere za mushaki kuko nta modoka yagerayo ntitucyumva bazamuka ngo bagere za kirorerwa kuko nta modoka yajyayo nta n'ibitero bagaba ngo barinde bagerayo bitewe n'iki iyi mihanda isa nkaho yamaze kugira ute yamaze kuba broke ibi rero bikaba byaratumye na FRDC urugamba ruyibana imberenge kuko uburyo fighter nubwo tuvuga ngo iyi Goma ni centre ibarimo ariko mu mujyi ntabwo wategurira mu rugamba iki kintu cyumve mu mujyi ntabwo wategurira mu rugamba urugamba ubundi rutegurirwa hanze y'umujyi aribyo bintu uri kugenda bikora no kuri FRDC kuko bari kuva nko muri za Minova bagashaka kugira ngo bajye kwapurika ibyo bari barimo bari kubihapurikira hehe kuri tere ibyo ntabwo byagukundira ku ruhande rwa gisirikare birasanga ugenda ubihapurika iyo ngiyo umanze ibyo wize ibyo wayigishije abasirikare mumanze mwabitestinge muri muze muri kwapurika ariko mwagize ute teste mwamaze kuyikora ibiro biri kugenda biafekta FRDC ku buryo aho kugenda binyagamburira barahabuze bitewe n'iki M23 yamaze kubashyira muri ya binika tuvuga bari kugenda binyagamburira muri binika ariko bakabura iki bakabura aho bahera urumva ariyo mpamvu rero kubona ko uyu muhanda Sake Minova bari gukora ibishoboka byose kugira ngo ufungurwe kuko harakubwira ngo kuri muhanda Sake Minova ufunguwe rwaba ari rwo rufunguzo rwiza rwo kwinjira Karuba ukinjira Mushaki winjiye Mushaki ubu umaze gufata plan nziza yo kumanuka za Rubaya ndetse umanuka na hano za Basharika imbuga ndavuga hari azagicwa za Nyamitaba za Burungu mbese ubusa nkaho amaze gufungura irembo ariyo mpamvu rero bari kubona yuko ariho bashobora kuba babona imbaraga zo kuba bafungurana ariko naho bikomeje kugira ute kuba iyanga bikomeje rwose kugorana navuga ko rero uyu muhanda ukomeje kugenda urya benshi abasirikare benshi abanakunda barahaguye abahibo barahagwa abasadeki barahagwa y'abarundi bo barahatikiriye n'indege yemwe byagize bakoresha n'indege na za drone barahanura za drone birananirana ibifaru birahari byabuze ibyo byakora ubona yuko umuhanda rwose ukomeje kuba akasamutwe hanyuma twihute no ku munsi w'ejo hari tariki 12 z'ukwezi kwa 2024 impunzi rero abadeplasa reka ariko tubita n'abadeplasa bari hano muri izi nkengero z'umujyi wa Goma by'umwihariko ari bari za Mugunga ku munsi w'ejo bakoze imyigaragambyo ikomeye cyane ni imyigaragambyo
yakozwe kuva ku munsi wejo rwose kuva amasaha mu gitondo aho imihanda bari bayifunze bayidanangiye bashyizeho rwose ikitwa umutemere baravuga bati nta kintu kigomba gutambuka. Amakuru twamenye nayahe nuko aba baturage impamvu yatumye bigaragambya abadeplasa nuko ngo mu by'ukuri bakomeje gupfa hano barimo kugenda bicwa n'inzara hano hantu mu by'ukuri ngo barimo kwicwa n'inzara ndetse inzara ikakaye cyane ariko ngo bagasaba mu by'ukuri FARDC cyangwa se igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko basubira mu byabo dore ko abandi bamenye ubwenge batigeze bavayo bari mu mutekano barimo barahinga barimo bararya nta kibazo gifite bafite mu gihe abangabo bo bari hananga muri izi nkambi bari kwicwa n'inzara hanyuma bakavuga bati nimutureke tugende mutureke dusubire mu byacu FARDC ntaho muri buge keretse niba mushaka kujya kwifatanya na M23 abaturage bo ku munsi w'ejo bakaba barakoze umwigaragambyo uri ku rwego rwo hejuru. Uyu mwigaragambyo kugira ngo wumve ko wari umwigaragambyo ukomeye cyane n'umwigaragambyo waje kwamo ibitambo kuko amakuru dufite atari ivumbi nuko muri imyigaragambyo abagera kuri babiri bahasize ubuzima baguye muri imyigaragambyo hanyuma sinamako ibintu bibabaje rwose cyane nuko bamwe baguye muri imyigaragambyo nk'abo babiri bavuye mu mubiri hanyuma abandi batatu ngo barakomereka bikomeye cyane. Yes, aba deplacé rwose cyo navuga M23 nta kitakoze kugira ngo barebe yuko bava hariya kukozi ubushize ubwo FRDC yasaga muri rankambi ya Zaburengo ejo banarashemo detena nejo banarashemo M23 yasohoye itangaza bati nyaboneka abo bantu nubundi ntabwo bakunda nta rukundo bafitiye no kuba muri aho ngaho ni nko kuba hashyira kugira ngo mube nyirido ry'umujyi wa Goma mubakingirize mbese mumeze nka bullet pole mumeze nka antibare urumva kugira ngo tutaba twakwinjira muri iyo nkambi kuko babona yuko M23 iramutse yinjiye muri amugi hagapfa izi munzi ziranga zikaba zaramuka zihaburiye ubuzima M23 yaregwa ibyaha by'intambara ni ukuvuga ngo M23 kugira yinjira hano muri umujyi wa Goma byayisaba kwinjira irasa kandi kwinjira irasa nuko iba yanyuze kuri izi mpunzi uraho ba deplasa rero bakaba mu by'ukuri bamwe ashobora kwatikira bitewe n'urugamba rwabera hariya ikindi wazarendo bakaba bibera muri izi nkambi n'iz'abazarendo babamo babana n'abaturage bakaba bati rero kugira ngo tuze kuvangura irondo n'abajura byasaba ko harimo n'abagirute n'ababigwamo ati rero twebwe twashyizeho imodoka buriya makuru mfite imodoka ngo zirirwaga hari mu Kimoka imodoka zake zo gucura impunzi zirirwaga hari mu Kimoka burango waramanukaga waba ubonye utambutse ari ababiro wagera mu Kimoka ugasanga rwose imodoka z'amakamazi zitegereje abagomba gusubira mu byabo wageraga hari munsi rwose ya munsi azamushaki wumva hari ku mugezi wa Gihira wasanga imodoka za M23 zitegereje iki abagomba gusubira mu byabo gusubirayo wageraga hari uvuye za Kanyamahoro urumva hari hafi ya za Kabuhanga ukasanga imodoka zirindiye abo guhunguka ngo basubire mu buzima busanzwe ariko harimo ngo babaheza nguni bakomeza kugenda bakwirakwiza navuga amacakubiri kitwa propaganda bavuga yuko M23 iyo bagezeyo bica abantu bakabagira ute ariko barakubwira ko bamaze kumenya ubwenge bamaze gusobanukirwa M23 icyaricyo ubu basubiyeyo baratashye bagiye bakoresha ibishoboka byose basubirayo rwose ndetse n'ubungubu kimenyimenyi bameze neza bitandukanye n'aba ngaba ari kwigaragambya nyamara badashaka kuva mu ki mu byimbo ese uku kwigaragambya ntikwaba barigaragambya ariko bafite n'ubwoba uku kwigaragambya kwabo ntikwaba ari kwigaragambya ariko kudafite icyo kuvuze cyane kuko nk'ubwo wenda ni urugero si kuri abigaragambije baramutse bigaragambije ari gufunga ibyabo ari kumanuka za sake urumva ntibigaragambye ari kujya mu mujyi wa Goma ntabwo igaragambye ari kumanuka za sake bakareba ko bataragereye baragera amahoro hagerayo ta hagerayo fayi hagerayo wenda hari abashobora kuba babigwamo ntawamenya nuko n'ahandi harimo babiguyemo ariko
bagerayo bagerayo ibyo bikaba bitamba kuko ngo bakomeje gupfa uko bwije nuko bukeye bishwe n'inzara niki ntago tugishimiye FARDC nibare kure batahe kuko wenda urugero katubivuge muri uburyo nimba muvuga yuko mufite umwanzi akare 23 mukaba mwarananiwe guhangana nawe ngo nibura abaturage batahe bajye kugirute bajye gusubira mu buzima busanzwe ngaho noneho nimba mwarananiwe kuba kubarwanya ni mureke abaturage bajye kubana naki nabo urumva ni ari cyaje kubana nabo kubera iki kuko turabona yuko nyine byarananiranye ubushobozi bwo kugira ngo mubagaburire cyangwa mubiteho bwarabuze no kugira ngo murwanye enemy uwo mwita enemy kugira ngo basubire mu buzima busanzwe byagize ute byarananiranye no kugira ngo mubare kure batahe basubire mu buzima busanzwe byarananiranye ubona ko abaturage rero bakomeje kuba murunga bangabo ngo nyuma yuko rwose kubona imiti kora ibyo kurya bikomeje kugenda biba iyanga bigatuma rwose abaturage bagira gutya bakigaragambya bigatuma rwose harimo nakomeza kuburira ubuzima ni mu gihe ubwo bigaragambyaga twarabivuze mu musozi wa Ndumbaho muyore watse rwose ishyano ryari ryacitse umurizo ariko ariho ngo niki gisaso bahise bavuga ko ari mu vetro cyoheje igisaso ibyo bintu babibonye cyakindi cyo ku munsi wejo eh wabibonye eh for the same ayise yandika itangazo ngo MV ironge kugira sa maturage mu ba déplacement bari hariye sinzi ngo Lawrence Kenyo ko araza gutangaza iki urumva akubwo nawe mukanya agiye kwibwira agiye kwikora mu bitana yibwira batamaze ibiro ni nyuma yuko bari mu myigaragambyo ariko bongera kongera kurasa igisasu kigwa hangaha hafi inkambi ya Burengo kicayemo n'abantu bagera muri babiri baba déplacer bari bari hariya ubona ko ibintu bikomeje kugenda bizamba aho societe civile hariya tena yavuze yuko ngiki gisasu ari M23 yakereshe ariko ibingibi rwose nari byiteze nta gishya kirimo kuko hari ikintu kibaye rwose kuriya none ikimenyimenyi harimo n'intambara ibintu byose bahita babigereka kuri M23 bivuze iki bivuze ko rero M23 sinzi ngira koresha izihe mbaraga sinzi ngira koresha iyi strategie kugira ngo aba ba déplacer babe bataha dore ko aribo navuga bafite nibura ubushobozi bwo kuba bakora igishoboka cyose kugira ngo izi mpunzi zirahangaha muri inkengero mu gihagoma zibashe kuba zavamo naho FARDC bo kuba babakuramo bababwira ngo batusubireyo ubona ko ntabwo byakunda dore ko ameze nk'amazi kubafata bugwate hanyuma ndabona umutaramo drone nange nyoreje inkuru ivuga ariko ndabona ari ya nkuru yo ku munsi wejo nubundi ngo ni kuri uyu wa kane habaye urugamba rukomeye aho ihuriro ry'ingabo zirwana zirwanira ubutegetsi bwa Kinshasa zahanganye n'umutwe wa M23 mu bice byo muri Masisi nk'uko amakuru ava muri ibi bice twagiye tuyakurura cyangwa se abivuga kuva ku cyumweru kugeza uyu munsi ubwo nejo ku munsi tariki enye tariki 12 z'ukwezi kwa 2024 imirwano hagati y'uruhande rw'umutwe wa M23 na FARDC ifatanyije na Wazalendo ingabo z'u Burundi ndetse na FDLR irimo kuba kuva ku munsi wo ku cyumweru urumva imirwano irimo kuba hagati y'izi mpande zombi uyu munsi ho imirwano yazindutse ibera ku ruhande rwa Ndumba ndetse na Kashinga mutwe no mu nkengero zayo urikumva ko rugamba ejo rwageze nano bitaza Kashinga mutwe aho ni muri grupo maya mupfunyishanga muri sheferi y'abahunde muri teritwari ya Masisi ahani mu ntara kiva amajyaruguru urumva umutaramu ukuntu atangira rwose antotorera ejo n'ahandi twa Gashinga mutwe burana hejo bire rwose imitwe bahashinga imitwe abantu benshi cyane umuvugizi wa M23 mu bya politike yamenyesheje ko iri huriro ry'ingabo ziri kurwana ku butegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi ryagabye ibitero mu bice bitumye mu bice bituwe n'abaturage benshi yagize ati
turamenyesha ko kuva mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki 12 z'ukwezi kwa 2024 ingabo za leta yakishasa n'abambari bazo bagabye ibitero mu turere dutuwe cyane muri Ndumba hafi ya na no hafi yaho yakomeje avuga ko ingabo zimpindura amatwara z'abanyekongo ARC ubwo ni M23 zikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo zirinde umutekano w'abaturage nazo kandi zikaba zikomeje kugera rwose zirwanaho ku rundi ruhande imugunga naho mu mujyi wa Goma harashwe igisasu cyo mu bwoko bwa rokete kikaba rero iki gisasu ibintu byande twavuze abona ko mutaramu rwose makuru aba yayigeranyije neza harashwe igisasu cyo mu bwoko bwa rokete gihitana abantu benshi nubwo umubare wabo utaratangazwa n'ubuyobozi bw'iyi ntara gusa ariko twe twamaze kumenya ko abagera muri banga bo bari bamaze kwasiga ubuzima narye ni batatu ni bane bari batubye kare babiri abari barashwe batatu na bari barashwe na police ubwo rero urumva ko mu byukuri uyu mutaramu nawe yarari tayari nubwo wenda yabizanye bizanye asa nkaho inkuru twamaze kwitangaza mbo ngayo ngukore tuve angaha muri iyi mirwano ikomeje kugenda ibera angaha mu nkengero z'umusantire asake ndetse na Minova ahubwo twimanukire muri Masisi bombori muri rwose wazarendo nyuma yuko rwose yari abakubiswe ku rwego rwo hejuru hagapfa abasirikare benshi cyane hajemo rwangendanye ngo bimeze bite nabo bari gusubiranamo batabazarendo se kandi ari gupfika ibiryo cyangwa burasi ibiryo ntabwo ari ibiryo bari kuvuga yuko muri bo harimo abagambanye nyuma yuko ngo muri iki cyumweru ari icyumweru cyababereye kibi ku buryo batakaje abasirikare benshi tena harimo abakomeye abakoloneli bamajoro abakapiteni ngo twavuga yuko M23 yakoze ngo ikintu kiremereye hari yacyatumye haba mu mwiryane muri wazarendo ni nyuma yuko hari kuvugamo abantu rwose ngo bashobora kuba ari abagambanyi ngo bashobora kuba bagambana ku ruhande rwo ku rwego rwo ku ruhande rwa FRDC ndetse na wazarendo bagatanga amakuru muri M23 ku bagiye ku rugamba ngo iyo bagiye ku rugamba bose baricara bakaganira abazarendo bagapanga forces ziri bujye ku rugamba n'iziri buze gutanga musahada ndetse n'abaraza kuba baruyoboye nari buze gusigara batetse azarendo n'ibiryo se ugira ngo nta biryo ntashyabaye noneho bakaba bavuga yuko harimo abasigara ngo bahita batanga amakuru muri M23 yuko bagiye kugabwaho igitero n'abasirikare baje n'uyoboye urugamba naho bashobora kuba baratera baturutse donc hari abisigariye aho ngabo bahita batangira guhamagara M23 bakayibwira ngabo baraje dore nguko dore uko biteye baraje dore uko bimeze nuko mubari gushyirwa mu majwi abari gushyirwa mu majwi cyane harimo bita hakiza hakabona ubitaza abaye uyarazwe muri mashango ngo bakaba bari gushyirwa mu majwi yuko bashobora kuba aribo batumye bita tega no bita mukozi w'imana no bita pasi bashobora kuba bararashwe ubwo abandi kuvuga ni abakuru gusa ubwo babandi nta kigenda bo ntawe ndi kubavuga aho ni abakuru ngo ni nyuma yuko bateguye urugamba abangaba bo bakaba bari bari aho bitazabusihe murumva ngo dore ko ngo bo bari bari mu bagomba kujya gutanga musahada ariko ntibabasha kujya kugira ute kuyitanga bakaba bari bari kubazwa impamvu batatanze musahada urumva amakuru mfite ngo nuko mayanga ari kubihamagarira habye ati muri ibyo bice by'iwacu rwose bimeze bite ko rugamba rwabananiye ngo bakaba bavuga yuko abagabo bashobora kuba barahamagaye M23 babwira yuko
hari icyo bashobora kuba babafasha mu bijyanye n'urugamba igihe baramuka babakandi akanyenyeri donc babanje gusaba amafaranga urumva ariko amakuru dufite M23 ngo hakaba nta mikoranire yabayemo urumva nubwo abagabo ngo bari gusa nkaho bakekwa yuko bavuganye nabo ariko muri M23 drone zacu zikatubwira yuko nta communication yigeze ibahabwa hagati yabo nabo ahubwo ubutasi bwa M23 nibwo bwatanze amakuru muri M23 yuko bagiye kugabwaho ibitero batabibwiwe n'abagabo nk'uko bagenzi babo babibashinja ibiro bikaba byatumye haza umwuka mubi muri Bazarendo ngo ndetse hakaba hagomba bakabakeka yuko hashobora kuba haba gusubiranamo ku rwego rwo hejuru aba bagabo ariko ngo bakabikeka bashingiye kuba baravuze yuko igihe babona M23 imanukanye FRDC ndetse na Bazarendo ubwo hano zakibirwa biri kuko hano niho urugamba rwari ruremereye ndetse na hano za Rushangi bari bateguye yuko bagomba kujya gutanga musahada igihe babonye yuko M23 irushije imbaraga Bazarendo ibintu rero ntabwo bigeze kubikora ahubwo ngo barabaretse M23 nayo si ukubinjira nk'umusiri irabatikagura bituma Bazarendo rwose badakengurukana dore ko rwose muri ahangaza zabusihe ngo bari guterana amagambo ku rwego rwo hejuru bavuga ati rwose ni mwebwe banyirabayazana abandi ati muvuge muvuye aho namwe nta kigenda cyanyu ubona yuko ngo harimo umwuka mubi muri Bazarendo ndetse na FRDC bigaragara ko M23 kuba yarisha abagabo ikica Bazarendo benshi cyane FRDC nyinshi cyane FDL nyinshi cyane dore ko murazirimo byatumye haba umwiryane muri hano FRDC ndetse no mu mutwe wa Bazarendo fighter ubwo sinzi ngo niki kiri bube nimba mayanga arasubira kubunga urumva kuko basubiranye muri uyu ujya ku gusa nubahuza ujya kujya gupfundapfundikana kubahuza huza kuko uwo bita inyasi yamaze kumanuka za kirumbu nyasi ubundi inyasi ugira ngo yabahuza inyasi rwose ibyo ntiyanabijyamo bari umumuntu ngo ajye kubahuza ajye guhuza bari Bazarendo na FRDC bakomeje kugenda bari kugenda ngo bari yarahawe mission ngo kujya gufata biriya bice ngo kugaruza biriya bice bose n'abari bariyo byarabananiye ubwo uriya nabyo uzi imyikarakaso yo bita janti ngo uriya yari yaje yababyiye ngo gicwa turayiraramo yari yaje urwana ni abahebu n'abaki bose yari yavuze ko ari burukemure uwe ngo yari yaje yijeje FRDC ko arara muri gicwa ariko ngo urebye abasirikare batikiri hari Rushangi fighter abasirikare ba janti ngo barabarashe bigeye igihe umusirikare niho nakumva ibintu umusirikare amukubita urufaya akarwara umutima akarwara icyo bita tansiyo akajya yicara hari akajya akorera ibikomeye aho yicaye kubera ubwoba atari n'ibyoroheje agakora ibikomeye agashaka gukora ibikomeye akabikora yicaye ahantu hamwe izo mbaraga yazikoraga zo gukora ibikomeye n'ubwoba ariko uzi ubwoba icyo ari cyo ubwoba butuma ukora ibyo utakoraga ku isobaho niho navuze ati ba siviliyani pe umusirikare rwose akagera igihe ariko ngo M23 fayita atansiyo hano ngo yari imeze nabi hano yari yivubi bamanutse araza rumeneti uburyo ngo fosi za araza rumeneti nizo zaje kubarasa fosi za rumeneti ziri hariya bakubwira ko abasirikare benshi bari hariya ari abavuye muri Sabyinyo ntabwo ari bari abari kurokirita ubungubu uriya ni bari abavuye muri Sabyinyo bari bamaze imyaka icumi mu birunga bamaze bazi ikintu cyitwa urugamba bazi icyo gukora akugera akakurasa nta mpuhwe ubariya ngo bameze na niyo makuru nafashe bari abavuye muri Sabyinyo niho bari bariyo barakumanukiye bazi imbeho yahara muri za Sabyinyo ngo bagukubitiye Bazarendo yatese none aho gaba n'abasirikare b'amakasike kabisa ngo barakubitaga Bazarendo aho yatese none dore ko twigenje umuntu umaze imyaka icumi mu birunga urajya kumugereranya n'umuntu wirugaga yiryamye muri za rubaya aha hantu rero
bikaba byatumye FRDC ndetse na Wazalendo habamwe umwiryane ku rwego rw'ejuru nyuma yuko ngo muri bo harimo abakomeje kugenda babagambanira muri rusange muri Masisi ntabwo ibintu bimeze neza naka na gato ni nyuma yuko ahangaha muri za kirumbu yariho nababye yuko M23 yari guhiga bukware aba bagabo ba Wazalendo harimo abagabo ba Wazalendo bagera muri 27 bavuze ati rwose twebwe byo kwirwa turi kwirukanka turabirambiwe ahubwo tubwe turaje mudukoresha ibyo mushaka bari reportings hago bafashwe mateko mu bari reportings ni nyuma yuko M23 yarikomeje kubatanikana rwose hariya navuga ko n'abaturage bahariya rwose navuga mu bice Wazalendo bari barimo baravuga ati rwose ibi bintu bikomeje kugenda biba byiza ku ruhande rwa M23 aho ikomeje kugenda iri guhiga izi Wazalendo zari zikomeje kugenda zisa nkaho zikora ibintu bitari byiza muri ibi bice zigakura ibikorwa by'urugomo M23 ikomeje kugenda yigarura ibi bice muri rusange ahangaha muri za Masisi ku munsi w'ejo rero Wazalendo FARDC na babambari babo n'undi baba hano muri iki kibaya bakaba ari biriwe bafunze umuhanda ukoreshwa hehe ni umuhanda Goma Rucuro Kibumba ubwo urumva ni mu muhanda ni route principale iri hari ya muri kiriya kibaya bakaba ku munsi w'ejo bari bayifunze ariko kwifunga ko bakaba bari babigendanyirije cyangwa se babyiteranyije na ya mirwano cyangwa se ryarasana ryabayeho ku munsi wo kuwa gatatu sarewe bituma nabo uyu muhanda ejo bire bawufunze ariko bidakuyeho ko uwari ufite amafaranga ye rwose yatambukaga muri make n'amafaranga bishakira bariya igufunga imihanda kwabo n'amafaranga bishakira burana muri Kongo arakubyanga ibyangombwa nta gaciro kuko icy'agaciro n'amafaranga kuko niba ufite ibyo byangombwa wahagira bimwerekaga yasi ibyo byangombwa ndabirya ajya kwaza tuzani karite karite darorimo akayimwereka ngo zana icyo bita empo ngo ni imbarata ukayimwereka ngo zana jeto de resansema ukayimwereka yabura ntacyara kubonaho akabifata urumva ngo zana nk'ibihumbi icumi by'amakongomani aho ngaho n'utabizana ibi byagubwo ntabwo urayibona umisize ukagenda ubwo nyine wagenda wagaruka uri kumubaza iki ndazira kugenga ibyo byagombwa ndabirya naze ko aribyo wambajije nayate zana amafaranga ukashakisha ubwo utangira ukashakisha so ubwo rero ukumva yuko ni uko gufunga imihanda nta kufunga kundi ni ukwishakira aya mafaranga ariko ngo abantu bari hariya ngo bamaze gukira abantu bakora ko ari amabariyeri barakize amakuru rwose mfite ngo ni ukwirirwa bari kunywa za byeri hariya indaya aho hafi cyane akaguru bakageretse ku kandi rwose ngo ni ibintu bimeze neza ariko mbona umunsi umwe ushobora kuzabiruka asabiruka da kuko urabona biriya bikorwa ari gukora hariya ntabwo ari ibikorwa byiza naka na gato reka rero hari inkuru yangezeho ariko inkuru namanje kugenda nyikorera ubushakashatsi kugira ngo ndebe ko ko inkuru ari impamo uzi ko abasirikare bagera muri 67 bari bari muri force yavuye muri Katanga ngo higanjemo abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bagejejwe muri Minova baburirwa irengero naho barigire muri Muventuro 67 abasirikare ngo bari muri force ya Kanga Hedi ya yari muri force ya 34 yari muri regiment 34 urumva yari turutse muri Katanga ije mu buryo bwo kugira ngo itange ramfor cyangwa se musahada ahangaha muri Minova ngo abasirikare bagera muri 67 higanjemo abavuga ururimi rw'ikinyarwanda ngo bahise bagira ute baravuze ati tugeze iwacu baburirwa irengero nabo muri za Katanga iyo ngiyo bakuramo uniform bakababura bakagira ngo barahari bagiye kanswe abo ngabo amakuru dufite rero fighter ngakaba ari abasirikare bamaze kujya muri M23 ndetse ngo bakaba barajyanye n'ibikoresho biremereye kuko nk'amakuru dufite ngo umusirikare umwe yajyanaga imbunda ebyiri iyi musada ni isanzwe ubundi niko abasirikare ba FARDC bari guhara niko bameze bagomba kuba bafite imbunda ebyiri
usanga yikoreye nka cyarusha cyangwa se cy'amashini gani afite na ka AK-47 karaho hafi kase mu giro gose na kagafite iyo rero abaye ari umuntu kazeho na kamasotera bagafite ubwo zikaba imbunda itatu imbunda eshatu ibintu byantu ngo buri wese ngo arafite imbunda ebyiri abasirikare rero ngo bakabyamenyekanye yuko bagiye muri M23 nubwo FRDC yanze gutangaza aya makuru FRDC mwanze katangaza urumva rera yahera he naho koze ko rwose namwe muze gusetsa mbwi ubwo yari ra yahera he uzu muntu adezatinze ntago avuga ati twari dufite abasirikare 200 none havuyemo 63 nabangaye bagiye iryo nibanga ry'akazi wa muntu niko twebwe ubundi birangira tubimenye kandi tukabira bitangaza he bitangaza ari bo wari katari bo n'ose ubundi sikwagu twika inzu gahisha umwotsi abasirikare ngo bakaba bari baturutse muri Katanga za Katanga rwose nyuma yuko hariya ngo bari barajyangwa iriya bazi yuko bese hari ukuntu ngo abavuga ururimi rw'ikinyarwanda babajyana iriya kure kugira ngo batazabona uko bagira ute uko begera muri ahangaha muri Kivu y'Amajyaruguru ngo bibaza kuba bakwinjira muri 23 ariko biri kunarangira hari abo bazanye bazi uko bagiye gufatanya nabo bakatanga nyine bikarangira bakwemwe akabo karenge karangira bakwemwe akabo karenge byatumye rero hariya muri Minova naho ngo abasa nkaho basigaye bari gucungishwa ijisho bari gucungishwa ijisho yes ubwo rero nuko ibintu bimeze rwose izo iyo force yose y'abasirikare 63 na bose bamaze kujoininga M23 amakuru arimo aratugeraho nuko nubundi nyatura ya wa mugo bita mbiteze ubwo twaje hano muri za rucuro ejo rero ngo bakaba bivuganye umuturage cyangwa se umwe mu baturage batuye hano muri za Kisangani aba rero izi nyatura zikaba zaturutse hano bita za Gishari ni Kishari ni Gashari baturutse muri za Gashari bageze ahantu bitazagisangani bivugana umuturage bamuziza ngo kubango ngo atanga makuru muri M23 hanyuma rero ngo hari nabandi batatu bakomeretse ubwo urumva barasaga nyine hanyuma biza kurangira hari n'uwo muturage nabandi babiri bakomerekeyemo nabandi bane batatu prito ntagari babiri ni batatu bahakomerekeye gusa mu byukuri aba bazarendo cyangwa se aba banyatura bakabahese basubira ibya inzira z'amashamba ahazagisangane no sina makosa ngo hari umuhanda urumva ahagisangane ahanga zakisangane hari umuhanda ujya ahantu bitazakabizo ukaba ujya mu bantu bitazatongo mbese hari umuhanda ujya za Karengera hari umuhanda munini cyane nuva ngo hano uburyo hameze aha Gisangane n'ahantu hari imihanda itatu ni imihanda itatu hari umuhanda uva Bwiza Murimbi ukagera hano Gisangane bari kuvuga hakaba ukomeza umanuka hano itongo mu centre ujyana za Karengera hakaba n'uyu nguyu ukomeza ujya za Kabizo hano ndahazi cyane hano ni imihanda itatu ishamitse aha hagati rero niho bita hehe niho bita Gisangane yuza hano ujya za Murimbi umanza kunyaho bita Kanaba urumva aha rero nari nzi ko haba M23 ubujyo rero izi wazarendo zihagera ndetse n'izi FDRR nibyo binyobera bundi zihagera ziturutse kandi nuvuga ngo tuzi neza ko ahitwa Murimbi ngo bahafite force Murimbi hari force za Kabizo Kabizo nayo bakagirayo aho sense hariyo za ko defense ndetse n'abasirikare bari mu Ventura aha zatongo naho barahari yewe naha ngaha Gisangane nzi ko hirirwaga abasirikare bari mu Ventura hahirirwaga ubwo rero sinzi ngo sibyo ko hari ahantu nta hantu hari ibintu by'imigina by'ibishyamba bashobora kuba hari abantu bagira ute bihisha muri ibintu by'ibishyamba bigatuma bakomeza gukora ibikorwa by'urugomo ariko urukumva yuko M23 irahari rwose umve ko ni kwa kundi nyine bayica muri humye bahagize gutya wenda bereke nkara za Murimbi ugasanga nk'abaturage bari hano za Gisangane babashe kuba bahohoterwa
ariko urukumva yuko rwose hariya ntago hari akwiriye kuba icyo nakwita nka insecurity bitewe nuko ni muri enewo za M23 noneho byongeyeho ni n'umuhanda unyuramo abantu benshi cyane uturuka za Karengera bajya za Bwiza bajya za Kanaba bajya za hariya za Shonyi bajya za Murimbi hose ni umuhanda munini cyane urego ugeze ari gicanga nyuma yo kurose namakosa aka karere gakomeje kuberamo imirwano ikomeye cyane ngo ndavuga hano muri za Rucuro urabizi ko FDL ni yiri kurwana cyane ni SMC ndetse na Nyatura niba hari bari kwibanda mu rugamba cyane nyuma yuko tumaze iminsi tubabwira ahitwa za Kinene Kirumba ni muri Bukombo za Bukombo Bukombo hamaze iminsi ari kubera urugamba rukomeye cyane hari rero umwe mu bamajoro bamaze gutoroka rwose umva yaramaze iminsi ari gushakishwa urumva yamaze iminsi yitwa majoro ya Solo Yasolo wa FDL yaramaze iminsi 23 yaramaze iminsi kumwigisha uruhindu uyu mugabo ngo buriye ngo yamaze kugera igoma yamaze guhunga azigoma ariko ngo kugira ngo umenye ngo ukuntu yari arimo aragenda ngo burango acunga nijoro urabizi ko muri biriya bice ahantu M23 iri amasaha 24 kuri 24 iyo iba iri gukora haragenda haba hari kugendwa burango yararaga yitwikira ijoro ari kugenda aho buke yageze agahita ashaka kumwobakisha aho ngaho mpaka rwose atotagera hehe agera hanigoma uyu mugabo akaba yacitse rwose urupfu kuko hari abari bari kumuhigisha uruhindu hariya muri za Rucuro akore n'abandi bakoloneli nababwiye bagera kuri batatu abo bo rwose ntabwo amenye irengero bibereye mu masha bihisha ahantu bitango ni Chaviboko Chaviboko ni musi ngo ni musi ya zakazaroho muri iyo misozi ya zakazaroho itwa Chaviboko na yitwa ngo ni sitamina harango harimo duce tw'ingenzi tudukake cyane ngo tutapfa za kiboko na za stamina nimwo bagiye kwihisha Chaviboko rwose ngo nimwo bitsindagiye ubona uwitwa Colonel Taifa ndetse n'uwitwa Colonel Marius n'uwitwa ngo ni Sirikove Sirikove na Tafi Tafi Marius na Sirikove aho ngo nimwo bitsindagiye ariko ngo M23 nubwo abo bazarendo izi FDL ziri kurasa ariko kwarukuruga yagenda ari kunyonyomba ngo ukaba utamenye naho banyuze ngahantu banyuze ukagira ngo hamaze nk'umwaka nta bantu banyura kugenda bari kwegura ibyatsi n'ubutambuka aho batambutse bakegura ibyatsi kugira ngo bitagara bidasigara biryamye bakamenya ko hanyuzwe urumva agarwoze ariko reka tugomeze uri byaka 33 umuntu ari mu ishyamba ntago agiye ryakarirambirwa koko abantu abantu batashye ntiba bitoroshye wa muntu abantu batashye noneho rero ese kandi kanyuka mwo kabyaramwe ako noneho bitakiri mwami ngo noneho yashize avuga ijambo rizima bitakiri mwami anze ndebe ibyo kanyuka atangaje ariko ikindi izefu dore burango hari ahantu ziri ngo urya uko bari kwirwa barasa amasasu barasa ngo niko M23 iri kuvuga iti ni murase tu ni murase ariko igihe cyanyu kirahari oya ngo kuko ngo nta hantu ho gukura munisiyo nta hantu ho gukura amasasu bafite burango bari kurasa nabo bazi uko ari ayanyuma bari kurasa ngo niba mara kuyarasa bararangije bazahita aba baturage birangire ibintu bigende neza kuko nta hantu ho gukura isasu bazaba bagifite Ndiye mbango hafati. Nuko kuzanyo wala wafatisha mamoku. Nuko wafatisha mamoku. Mama ze kumeje yu kwa nanu wakuru mfasha. Nuna wale kureka wakase sagura tinacho. Tariku mutsi nungi. Nalije tuza wafatisha mamoku. Nuko kufuwe kono batajereje kwe ya shira neza neza. Akaza nyawa yu orani nochi. Kwa chachire. Bazibira batura yu. Kavita pita chile mga mirero. Muna yavuze ngo ngabamotare bose batswa mu moto muri ya gahunda yo kwanga amasaha yo gutwara saku nta kutwara birenze saku 12 ngo zwese ko umuntu we bayitwaye rwose ajye ku regime ajye kubikurikirana rero kuba muha moto ye inde umuntu wese atwariwe moto abazarendo se niyo bagurishije arazikurahe abamota faride se twamaze kumenya ko ari bibereye abamotari no bibereye abamotari hano muri zago twarazifashe ngo zijyara ku regime
Buriya ngo ugeze ku regime wagira ngo ugeze muri shop y'amamoto. Saba ari byiza ariko ku ruhande dadibaze igihari. Urazimwe bagiye bazigurisha. Marizo isanga zaramezeho n'ibyatsi. Ha. Cyaba ari byiza rwose. None rero bitakiri mwami ngo yababyiye ngo uzi ko wese bamwatse moto. Kaba yifitiye ibyangombwa. Rwose ngo bishyira hamwe n'ishyira hamwe ry'abamotari. Bagira ute baze ku regime babikurikirana. Bagiye kubareka se noneho batangire bakore n'amasaha 24 kuri 28 ko nacyo tubona ari kimwe mu bintu byabaye ikibazo. Ibyo byo ntago babivuze, icyo bavuze n'ukuzana rwose na societe, nimba nabyita societe, nimba ari abafatanyabikorwa b'abamotari, nimba ari abakuriye abamotari muri Goma. Bavuze ko buri wese bagomba kuzana niyo komite. Buri wese watwawe moto akaza akavuga ikibazo cye, ubundi bakagira ute ibibazo bakaba babishakira umuti bakareba ko babaha aya moto yabo. Ahubwo nuko amenshi bamaze kuyanywera abazarendo, abandi bakaba ngo baragiye bayahereza imiryango yabo. Aba urimo nkuru w'umusirikare ufite nk'umwana ugahita umugira umumotare ukamukabukira iyo moto akajya yirwa cocora amafaranga. Kandi wabarinzwe ntabwo we baye mwaka aye mwaka uhereye he nta rwose. Kenda pita kiri mwami imba aravuga ngo wenda ariko se n'amafaranga yabo kugira ngo zagere kuri moto ni kwa kangahe? Amafaranga bahembwe kavayo ndi bo nyambarwa waratse umuntu moto ariko se ko twumvishe ko n'amamodoka harango bagiye bayambura abantu bakayahindura amarangi ku buryo rwose ngo abazarendo benshi ngo basige bamwe batunze n'amamodoka. Urumva ibyo urugamba nirurangira abazarendo sinzi uko bizagenda pe. Abonye nyambona urugamba nirurangira M23 intego yayigezeho, hazakurikiraho ikintu cy'indyankurye bita imanza kitagacaca. Imanza ku gacaca bagacoca amagara imanza kuko ntago tuzatwicara na barari inka zanjye mbizi neza ngo birangire gutyo. Bantu muri Kongo muri kurya inka z'abaturage, mwebwe muri kwica abantu mukifotoza, si nk'abantu bari kujya bica abantu bakifotoza, ugatwika umuntu no kwifotoza ngo ugira ngo bizakomeza kuba ngenjya ndebe ibintu bizaba hanyuma y'intambara bishobora kuzaba biremereye kurusha ibindi byose. Kuko nk'aba ngaba ari kugenda bica abantu bari kwifotoza, hari ukuntu bagira ngo ibintu birarangiye, ariko iyi ntambara ishobora kuzarangira ibizakurikira bikazaba bibi kurushaho. Abantu muri kurya inka z'abaturage ukagenda ugatwika inzu y'umuturage no kwifotorezaho, ibaza iki kintu rimaje, ugatwika inzu y'umuturage ukanifotoreza ari kwitwika gusa ni gute wambwira ngo urugamba nirurangira bizakugwa amahoro? Umuntu yisigiye ahinze imyaka arahunze ugasigara uri kuyisarura abaturage bose babizi neza ahandi myaka yo ntoyahera mu murima wasarura none ukajya kuyirya none wasarura sukabuka oya wasaruye imyaka y'umuntu wahunzaho kugira igwe mu murima byo yayisarura tu akampamo duke akatugwasura hehe warahunze aho se bino bitakunda ni hehe uri muri Amerika akagukandira akanyenyeri bigakunda ubwo hambyira ibyanjye se ako kanyenyeri akagukandira byaba yabigurishije oya aho wenda cyo ntago twagitindaho ubwo se nkwakubiye ko muri za nyamita masoko atarembaga ninde zamuheto z'amasoko ntiyaremaga wowe ngo usigire inka zanjye ngo uzirinde hanyuma ukaza uri kumbeshya ngo abazarinda bazijyanye kandi ari wowe wazigurishije ugira ngo nagaruka tugakizanya. Umuvandimwe w'umushuti wanjye yahungiye ari hari za Burundi yari n'umuturanyi, umuvandimwe yamukabukiye inka eshatu gasigara zimuragiriye, umuvandimwe kimara gukura ibirenge aho ngaho ahita azijyana ku isoko arabahamagara ngo abazarendo bazijyanye asigara arayanywa. None nk'uwo ntibazaba babiri none ngahamye uyu mugabo yarambye ngo nindavuga nsubiye ibintu bibaye byiza njye nawe tuzabumba inka eshatu imbyeyi z'imbuguma imbyeyi n'amashashi abiri meza sha ariko uvuze kugira ngo urye inka utaciye bamukabukiramo macyara yatamira mama ntabwo bari amafaranga menshi barayabaha. Uzi ko inka yagurishaga amacyayi agurishaga hafi nk'amadore 400 none se yazijyana yarazigurishaga akazijyana he bakazijyana he? Ariko uzi yuko abatembo bari kujya baza kugura inka za gashabiri, inka zifite amafaranga, inka ziri kuvano za Cyirorerwa zikavano za Burungu zikajya kugurishwa hara za gashabiri kuko gashabiri ari isoko ry'inka.
harimo amafaranga uzi yuko hari ya za kabiru hari hari isoko ry'inka wazarenda bagurishirizaga mw'inka bavuye kwibara za kagusa urumva na za karongi na za hehe hose bakajya hari za kabiru hakaza abatembo bo kuzigurira hari uza amafaranga babahaga babahaga amafaranga menshi cyane bivuze ko rero ibintu rwose nge mbona yuko M23 mwamara gufata igihugu ibintu bizakurikira muzabe mwiteguye abacamanze bakabuhariye ko nanye nzaba ndimo ndikugenda ndikuzica ndikuzica neza cyane ndikuzicayura ndikugenda abantu bagiye batambikana iby'abandi mbakatira urakwiriye ya mwakoze kubana natwe rero tuze gusubira muri update time yari sinamakosa ndetse na fighter imana ikomeze kubarinda like na share kuri mwese mutarabikora ciao.